muhita uko bakurishira ndamuhamagara yari ari Kenya muhamagaye ijambo yarambwiye ati baburetse ndi kumwe n'abapolisi ariko ubwo nyine yari amaze gukora impanuka Imana ijye iguha umugisha kuvuga ngo twarasenganye arangije aravuga ngo Imana ikure isanduka muri uru rugo mbonye umutware wakora impanuka ikomeye ako yankijije nari mpfuye twaraye dusenga maze amajoro ane ntasinzira kubera iyo toroma ubwo twasengaga nibwo nasinziriye mama shati Imana ijye iguha umugisha afite ijambo kandi ijambo afite arisangiza na bene se ashima Imana rero yuko buri Imana abantu bajya bavuga ngo Imana yarabarobye ariko ubu nanjye Imana yarandobye ariko icyo gihe naraje ngera hano mbona ibintu ni neza barigishije numva ndafashijwe nareba mbona ibintu ni neza cyane niko nahise mvuga ati reka ndiyandikishe mu bantu bazeguma batizo nanjye nzabatirizwa ahangaha njye ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo nabagwira Jeannette atambuke azashima Imana Jeannette akurikirwe n'uwitwa Ndayisenga Haifa batambuke baze akuriya ngoma tuzaba akuriya ngoma imibaba yishize tuzaba kuriya ngoma amen haleluya amen nshimye imana muri iki gitondo kuba mpagaze imbere yanyu nkomeye ku mwuka w'abazima imana ihabwe icyubahiro ndabyibuka nkiza hano bwa mbere ku munsi bahasengeye bwa mbere umumama w'inshuti yanjye yarambwiye ati ngo tujyane hano gusenga ndaza guhera ubwo ngubwo nkihasengera numvise ntazarorera kuhasengera byari icyumba nyine bisanzwe nuko birangije habaho kuhateranira ku cyumweru mu mutima wanjye ntangira kumva bitangiye kungora bitewe n'uko umuntu aba afite ubuzima yagiye akuriramo ari umwadeperi birangije nkaryama naryama nijoro indirimbo ya 21 mu gakiza nkumviraje ariko iyo ndirimbo yanze kumvamo uko ndyamye nijoro uko naburanyaga umutima wanjye ko ndi umwadeperi nyine indirimbo ya 21 ikaza ngo buri muntu mu itorero abe uwejejwe muri ryo amen ni ukuvuga ngo rero naje kubwira umutware wanjye ndamubwira nti rero nturuhushya nzajya nsengera mu izindiro arangije nawe kubyumva ntiyahita ampa uruhushya ariko nkagumya nkaza nkisengera bisanzwe ndongera musaba uruhushya arangije arambwira ati ariko igihe wahereye uzagenda ni uko birangije ndabohoka mbohokera Imana kuko numvaga umutima wanjye ntacyo ncira urubanza kandi naraje hano hantu mabonera ibyiza numvaga nta kintu umutima wanjye ukinze nshimye Imana rero mu kuza ahangaha twagiye dusenga mu kwa kabiri kwa gatanu tukabona amandiko ariya mandiko yubahwe ni ukuvuga ngo umunsi wa mbere barambwiye ngo Imana ikuye urupfu ku mutware wawe agisida ikomeye ndangije ndavuga atari ko Mana mbabarira umutware wanjye ugire gute uzayimukize si ubwa mbere yakoze agisida ntabwo byari byoroshye ariko birangije ndamanuka ngiye ahantu ku mama duturanye acuruza amata nari ngiye kunywa y'amata ngezeyo umutima urandya umutima ugatera ugasimbuka ndangije ndavuga ati nimumpa amazi yo kunywa akonje amazi barayazana avuye muri firigo amazi ndayanywa biranga ndangije umutima urandya urandya ugakumya usimbuka cyane nta muvuduko ndwara umutima uhita ukoba kuri sheri ndamuhamagara yari ari Kenya muhamagaye ijambo yarambwiye ati baburetse ndi kumwe n'abapolisi ariko ubwo nyine yari amaze gukora impanuka
hashize iminota nka 20 ndongera ndamuhamagara arangije arambwira ati nkoze impanuka ariko ntacyo mbaye haleluya imodoka yarashwanyaguritse atwara ikamyo kizuru cy'imbere cyose kiramenagurika ni ukuvuga ngo yarazamutse abura feri ageze ahazamuka nibaza ukuntu umuntu abura feri azamuka byaranshobeye isubira inyuma igonga ngo amapoto n'ibiki byose buryaje imodoka yitayeyo azana n'iyindi nshimye imana ko yamungaruriye ari amahoro imana yagize neza uzikurinda mana we uzikurinda imana izikurinda hagati aho ngaho turi mu rugo iwanjye mama shawamba bari ariko kanyegera mama shantu twarasenganye arangije mama sha imana igihe guha umugisha ngo twarasenganye arangije arabanga imana ikura isanduka muri uru rugo mbonye umutware wakora impanuka ikomeye ati njyewe nigize kurota umutware wanjye umutware wenyine akora urupfu nyine rumuzaho afata inkoni azenguruka free zone yose agenda yirukana urupfu n'inkoni ayizunguza arimo agenda asenga ndaye ndavuga nti subu naye ndafata inkoni mwigane nzenguruke free zone nirukana urupfu ku mutware wanjye ntuye Kayumba ndabaye subunda zamuka Kayumba mfata inkoni ngende nirukana urupfu ku mutware wanjye naye ndavuga ati ariko mana urabizi yuko iyo byagaragaye unabikuraho ariko ubwo ntibyavuyeho nabonye ibimenyetso gusa ibimenyetso ntacyo byamutwaye imana ishimwe nshimye imana muri ayo mandiko najyaga nza bakambwira ngo imana mu mpera z'uyu mwaka washize igukuyeho urupfu rukomeye nkavuga ati ubwo nta kindi nkunda gutega moto iyo nje gusenga ntubwizantura hasi nyine cyangwa batugonge nibyo nahise nibwira ariko ntago ariko byari biri mu kwa 11 nararwaye ndarwara cyane uburwayi bukomeye reka ubwo nze kubusozerezaho reka mbaye nshima imana ku bana banjye imana yampaye abana babiri umuhungu n'umukobwa mu minsi yashize bararwaye imana yarabakijije imana ihabwe icyubahiro nshimye imana kuri musaza wanjye yakoresheje ubukwe afite ubukwe ku wa gatatu ku wa mbere baramuhumanya nuko birangije imana iramukiza yakoresheje ubukwe muri uriya mwaka yaranabyaye yabyaye umuhungu imana ishimwe amena kuri ubwo burwayi bwawe navugaga nsorezeho rero ni ukuvuga ngo mu mpera z'uyu mwaka uko bambwiraga ngo imana ikurinze urupfu narabibonye koko nahuye n'uburwayi bukomeye ndarwara neza bikomeye cyane ku buryo njye bamvanye mu nzu ntabasha kwikura mu nzu nahamagaye umutware wawe ntirahari namubwira ati tebuka ndapfuye ahita ahamagara umuturanyi w'inshuti yanjye araza arakomanga gukingura ibi bibazo yansanze mu cyumba atinya kwinjiramo ariko niwe wankuye mu cyumba mamerike imana izamuha umugisha nubwo atari ahangaha ubwo burwayi bwarangoye cyane ndarwara ngera hanyuma ariko icyo nshima imana namaze ibyumweru bibiri ntari mu rugo ntari kumwe n'aba bana babiri urumva umukuru afite 7 umuto afite 3 azuzuye 3 mu kwa gatatu basigarana n'umukozi kuri ubwo burwayi nari mfite bugoye nshimye imana yuko yabunkijije nahamagaye uyu mubyeyi mama shanse aransura turara dusenga aho nari ndwariye nari maze iminsi ine ntasinzira ndabyibuka naramubwiye hamwe n'umumama wari undwaye namubwira nti muze kumbwira niba ndi businzire nararyamaga sinsinzire bitewe n'uburyo narwaye cyane bari barampumanyije sinatinya kubivuga kuko n'ubundi satani yafashe ku mwaka ni ukuvuga ngo namaze icyumweru ntarimo kurya aho mbashirije kurya ngira ikibazo cy'igifu kuko njya ndwara igifu kirabyimba byanga kumanuka njyewe ubwanjye nshakisha uburyo nabigarura ntungwa n'ibintu by'amasosi nshima imana ko yankijije
narimpfuye twaraye dusenga maze amajora n'impasinzira kubera iyo toroma ubwo twasengaga nibwo nasinziriye mama shatse imana igihe umugisha afite ijambo kandi ijambo afite arisangiza na bene se ntaga ryiharira mama shatse imana igihe guha umugisha kubwe ijambo imana yaguhaye naravuze rero uzamfashe uzanzanire ituro ry'ishimwe umutware wanjye ndamubwira ntuzarinzanire arambwira ati nta kibazo nzarikuzanira yanzaniye uwo mo y'igikora umurimo w'imana mumpera imana icyubahiro haleluya rimwe kabiri gatatu icyubahiro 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 amena akurikireho haleluya amen amazina nitwa Ndayisenga Haifa nuruka mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Cyahene ariko ubu naje nangaha nayo naje mu bintu bijyanye no kwiga moto ariko moto ndi kubona birimo kwanga ndashima Imana rero yuko buri imana abantu bajya bavuga ngo imana yarabarobye ariko ubunange imana yarandobye kuko ibintu nabagamo nabonaga nta gahunda nahoraga ntekereza tisegura zagira mu nzu y'imana gute byarananiye ariko nageze inahangaha ndi kubita mu nsengero zitandukanye nagiye hirya iriya hari n'andi hantu natekerezaga kujya ariko numva nta gahunda mageze sinzi kuri umuhungu tubana hari ayangira inama hano hantu yaje kuhasengera arambwira ati wazaye tukazajyana hano ko nabonye ari neza nta kibazo kirimo mwumvira ndanga ariko twageze hano hakeye ariko icyo gihe naraje ngera hano mbona ibintu ni neza barigishije numva ndafashijwe nareba mbona ibintu ni neza cyane niko nahise mvuga ati reka niyandikishe mu bantu bazigumatizo nanjye nzabatirizwa ahangaha ndashima Imana rero yuko mu gihe natekerezaga yuko nahaguruka mu rugo ngo njye mu nzu y'Imana byari byarananiye ariko kuba naraje hano ni Imana yahanzanye ibyo ndabishimira Imana amen mumere Imana icyubahiro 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 rimwe kabiri gatatu nibyo yakoze nibyiza akora nishimye teye ubwoba haleluya haleluya imana yacu ni nziza kandi imana yacu izikurinda haleluya ntabwo buri muntu wese yabona umwanya wo kugira ngo uhagarare hano ariko wibuka aho imana yawe gukuye wibuka imitego yagiye gusimbutsa wibuka inzobo yagiye isiba wibuka imiriro yagiye izimya wibuka amazi yari yatembye yagutembye w'isuri ariko imana igakamya iyo migezi haleluya imana yacu nishimwe ujya wibuka kuyishima uko bwije nuko